ati ubururu bw'ikirere ntabwo nabuhemukira imana ishyizeho irongeraho imyaka 200 imaruka igiye gombaga kubera hongeho gesa imana ikica rikadeze akavuga ati nta meruka ihari kuko uri ikipe hano mu Rwanda ufite izina muri Rwanda Premier League sha muri bakeya cyane ntimurenze nabane muzarwanira abakinnyi bake bari hano wacu mu Rwanda muzabigwizaho bose nimuzarenga Kenya nimuzarenga Uganda nimuzarenga Bujumbura mu marushanwa ya CAF whatever will do hano imbere mu Rwanda tuzabubaha tuzatera amasaruti rwose pe muzabivuga uko nguko ari ku rurimi rwa football muri kure yarwo reka nkibereza kabazo gato iyo witeguye nk'ikintu wamaze kukitegura umva wagikaniye umaze igihe ugitekerezaho ibintu byose bikeneye wabishyize ku ruhande utegereje se isakwigera cya kintu kigapfa kibe kikibaye hari pass Jaberi yamuhaye Kinshasa mu kintu wagicuti niba atari pass ebyiri magi nziza cyane hano bango sugira abadefense bo basuka atazi kwiruka nasokorwa ngana nawe kuko waramushyirira imbere no mudefanseri none turebe ufite imbiyo waji abakobwa ntago byoroshye yego ntago byoroshye ariko uko biri kose bizabaho wa gatandatu uzajya kubona ubone jari kandi yanzi kunzu zabuhari babura baje kumugaragaro kandi baje ariko ntabahari birangiye rwose city yibere babura baje n'umugabo wari utuye ifumbwe bucyagira rya ajya kureba umupira urumva babura baje nyine yari atuye ifumbwe hari buke yajyana na mugenzi we kuri stade bajya Rwanda Banyarwanda kazi Banyarwanda muzamura ibiganza sugira Arekura mupira mbaraga fiti nga sugira rutaiza Sugira usagame mwana urwanda Bamwe mu bakinnyi barangwa y'impano kurusha abandi Benshi bavuga ko nta umurusha gukina mu kibuga hagati Gusa ni gake yagaragaye Ni kenshi byavuzwe ko yarozwe na bagenzi we Akarogwa imvune za hato na hato Ni kenshi yagiye azira kudatanga amafaranga mu ikipe ngo habe hakwishyurwa abaganga gusa nawe Atizwa muri reyo ndamugabo waguze sugira ko ari umwataka mwiza hari ingingo yarambwiye ngo sugira n'umwataka mwiza ariko kuri style nkina ntago nazana jyewe sugira byakwanga gute yarambwiye ati sugira ni umukinnyi kubera ataye umupira ni isoko ry'abakinnyi bacu bamaze kubona yuko ntago bihagije kugarukira mu Rwanda kera buri ya rukuntu wa APR cyangwa Rayon Sport yahuga umukinnyi rekrutuma miliyoni 10 agahita aguramo imodoka miliyoni 4 umugore yatkunze kuva kera agahita mushyiraho itariki yuko barongo